Haleluya. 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 Yesu ashimwe cyane. Ibihe turimo ntago bitwemerera gusanyuka cyane, ariko yaba ari ibishoboka twavugije n'induru kubera ko Imana yaturinze tukaba tugeze uyu munsi tukiri bazima. Mumfashe tuyihe amashyi n'impundu, tunezerewe Imana kuko Imana yacu yaturinze uyu munsi tukaba turiho tugifite iyi mpano nziza y'ubuzima. Haleluya. Tukaba tugifite umwuka w'abazima, tutaryamye mu bitaro, tutaracitse amaguru, tutaracitse amaboko, tugifite ubwenge dutekereza. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ishimwe. Murakoze cyane kumfasha kugira ngo dushime Imana. Nabonye nta bashyitsi benshi barimo, ariko ntabwo bimbuza kubibwira. Nitwa Marie Claire IRYANYAWERA, nkaba nshima Yesu, ndashima umwami Yesu ko yankijije ikampa agakiza kayo ku buntu, nkaba nshima Imana. Haleluya. Ndi umwe mu bagore Imana yagiriye ubuntu, nkaba mpamya Yesu ko namwakiriye akaba umwami n'umukiza wanjye. Yesu ashimwe. Haleluya. Mba numva ibyo bintu bindyoheye, kuko njyewe Claire uri hano, iyo ataza kuba Yesu ntabwo uyu munsi mba mpagaze imbere yanyu. Imana yacu ishimwe. Nimwongere mumfashe uwo mwami tumuha amashyi kuko yatugiriye neza. Ababashije kumumenya mwongeze amashyi kuko hari aho yadukuye. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uwo mwami yangiriye neza, nanjye yaranduhuye. Turimo kuganira ku ijambo ririya tubona mu ntego iri muri Matayo, igice ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 11 umurongo wa 28, aho Yesu yadutumiye aduha invitation twese, aratubwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Imana yacu ishimwe cyane. Iryo jambo ubwaryo kubyumva wumva hari aho rikoze ku mutima, kubera ko no mu busanzwe umuntu yakumva anejejwe n'umuntu washaka kumufasha. Siko bimeze se? Yesu yaduhaye invitation twese, arambura amaboko, aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe. Ayo maboko yarambuye ubwo bamuteraga amacumu, bakamutera imisumari, akatubambirwa ku musaraba, akemera kutwitangira, akavuga ngo nemeye gupfa aho kugira ngo umwana w'umuntu apfe arimbuke. Nje nemeye gupfa, yemera kwigira umuntu, yemera kutubabarizwa kugira ngo njyewe nawe tubashe kuruhuka, tubone ubugingo bw'iteka. Mumfashe tumuzamurire icyubahiro uwo mwami. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ati nimuze munsange ndabaruhura. Ati yemwe mw'abakobwa mwe nimuze munsange ndabaruhura. Ati mw'ababyeyi mwe nimuze munsange ndabaruhura. Ati yemwe mw'abagabo mwe nimuze munsange ndabaruhura. Ati yemwe mw'abasore mwe nimuze munsange ndabaruhura. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu yansanze nanjye ndushye. Naribwiraga ko nyijijwe kubera ko nari mu nzu y'Imana. Nagiye muri korari hakiri kare. Ahangaha hari abantu bari muri korari. Nagiye muri korari mfite nk'imyaka 10. Nkajya ndirimba abantu bagafashwa, nkagira ngo niko bakizwa. Ariko ntago nari nakamenye Yesu ngo menye n'agaciro ke mu buzima bw'umuntu. Uko nari meze icyo gihe, nubwo bwose naririmbaga, ariko ibyiringiro byanjye byari mu babyeyi banjye. Njyewe numvaga ndiho kubera ababyeyi banjye, cyane cyane papa. Nkumva ndiho kubera papa, nkumva niga kubera papa, nkumva ibyo mbona byose ari kubera papa. Ngira ngo ibyo ni ku mwana uwo ari we wese aba ameze, aba yumva ibintu byose ari ababyeyi be. Yesu ashimwe. Imana igidufasha kugira ngo nk'ababyeyi
iduhe no kugira ngo tubashe kuzuza inshingano zacu za kibyeyi. Yesu ashimwe. Hanyuma igihe kiragera, umubyeyi wanjye nizeraga ko ari utubeshejeho arataha. Akimara gupfa bakimbwira ngo papa wawe bamwishe, ntago nabashije kubyumva. Numvise ko n'ubuzima bwacu burangiye. Numva ko kera papa yajyaga nezererwa akatubwira ati bana banjye muziga keretse amashuri atabaho. Nkumva ko ibintu byose nyine tuzabibona, kandi akatubwira ati nubwo naba ntariho ibyo naba narashatse byabasha kubafasha, muziga keretse amashuri atariho. Yesu ashimwe. Bakimbwira ko yapfuye, ndavuga no si ibyo bintu birashoboka. Ntangira gutekereza ibyo yatubwiraga. Nuko igihe yapfuye nyine byari ibihe umuntu atabazi ko nawe yenda ari bubeho, ariko ndashima Imana kubw'urukundo rwayo. Haleluya. Uko naririmbaga, uko nakundaga Imana, byagiye bigenda bigabanuka kubwo gukomeza kugira umubabaro uko papa yapfuye, ndetse no kubona ubuzima twinjiyemo. Nkajya numva bimbabaje, nkumva hari n'Imana itariho. Uko iminsi yagiye iza, nagiye ndushaho kumva Imana, njya kure y'Imana, ngenda njya kure y'Imana, ahubwo numva ngomba gukoresha imbaraga zanjye zose kugira ngo tubeho. Kubera ko nabonaga turiho, ninjye wari mukuru mu rugo, nari mfite imyaka, nta nubwo nari nakagize imyaka 15, ari njye mukuru kandi turi abana 7. Nkajya nibaza ubuzima bwacu nkumva mburiye formule. Imana yacu ishimwe. Yenda mvuze gutyo wavuga uti naba namwe yenda mwabonaga ko muriho, ariko buriya agahinda k'inkoko ngo kamenywa n'inkike yatorewemo. Nagira ngo tuganire kuri ako gahinda. Agahinda buri wese yaba afite, yaba yaratewe n'ikintu icyo ari cyo cyose akumva agendana nako. Yesu ashimwe. Agahinda ushobora kuba wafata ukumva ari wowe ufite agahinda kenshi, ubuzaho watura, ukumva ubuzaho wagahigika. Ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu, kuko yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe ngo nimuze munsange ndagira nte, ndabaruhura. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yesu ashimwe. Sintume mujya muri santima z'umubabaro, ndagira ngo ako gahinda tugatranslatingemo amashimwe. Haleluya. Kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba, akaduhamagara twese, akatubwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ndagira ngo utwo duhinda tugendana, utwo duhinda turyamana, utwo duhinda twikorera, utwo duhinda tukadukorana, ndagira ngo uyu munsi ako gahinda tugatranslatingemo amashimwe, hanyuma tugire irindi sengesho dusenga, tuvuge ngo Mana warakoze kuko waduhamagaye kugira ngo turuhure. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Igihe cyarageze, nakomeje nibaza uko tugiye kubaho mu buzima. Nkajya mvuga nti ubu ngubu ni nje mukuru, ngomba gukora uko nshoboye kose nkafasha mama, kuko nyine ubwo ni nje uriho kugira ngo mufashe. Kandi ubwo wenda nanjye ntabyo nshoboye, ariko nkumva uko nashaka amafaranga uko ariko kose, nkumva nyine nibwo buzima twinjiyemo, kuko nabonaga n'ibyo bintu papa yavugaga nta nibyo tugifite. Nkabona nyine ngomba gukora uko nshoboye kose, uko nabona amafaranga uko ariko kose, ariko nkabona mama akabona ko hari umuntu umufashije. Imana yacu ishimwe. Uko natekerezaga gutyo niko nagendaga ndushaho kubona uburyo Imana ari ingome, no kubona ibyagiye bikurikiraho ku bandi benshi, ibintu bibi birushije nibyo ngewe nibonyeho. Nkabona nkibaza niba Imana iriho, niba Imana ibibona, nkabyibaza nkumva mbiburiye igisubizo. Uko najyaga mu rusengero, uko naririmbaga, nagiye ngiranya, ngenda numva ntashaka no kujya gusenga, numva ntashaka kuririmba, ngenda mpunga, numva mpunga Imana, mpunga inzu y'Imana, kubera ko nabonaga ntacyo umuntu akuramo.
niga gucuruza. Nari naragira nyine imyaka 15, ubu nacuruje amandazi. Nacuruza amandazi, nkajya nyacuruza ku iplato, nkajya ngenda ahantu hose bacuruza hari nk'utubare, nkabwira abantu nyine ngo bangurire. Twari tuzi gukora amandazi, nyine twakuze mu rugo batwigisha gukora imirimo. Noneho mama yagura amata, nkamubwira nti ariko ayo mata nge mwayareka njye ahubwo nkayakoresha nyine amandazi kugira ngo dushake amafaranga. Nacuruje amandazi, nkajya nyine nacuruza amandazi nyine ku muhanda. Hanyuma umuntu tugahura n'abantu wenda banzi bakambwira ati we ati Claire urimo uracuruza amandazi? Nti ndacuruza amandazi. Ati shatakira amafaranga basurgira indazi dore nawe urashonje. Amafaranga nkayakubita iposhe, irindazi bangure nkakuma nkaricuruza kugira ngo nshake amafaranga, kubera ko numvaga nikoreye agahinda k'ubuzima turimo. Imana ishimwe. Iby'amandazi mbona ntibyunguka cyane, ntadukira amasambusa. Nkajya mbyuka kare, nkashaka inyama, nkasya inyama, nkazikaranga, nkakora pate nkakora amasambusa. Abazi gukora amasambusa muzi ukuntu nyine bisaba ibintu byinshi, bisaba n'umwanya, binagoye. Nkajya mbyuka kare ngakora amasambusa kugira ngo njye gucuruza tubone amafaranga. Ndashima Imana ko ibyo byose yabindindiyemo. Ariko igihe cyarageze, noneho abakobwa bamwe barambwira bati Claire tubona uri mushaka amafaranga, wowe uzaze tukwereke linye yaho ushobora kubonera amafaranga. Abantu benshi barimo barandeba, abenshi ngira ngo nibwo ubwo buhamya babwumvise. Hanyuma barambwira bati uzaze tukwereke linye ushobora kubona amafaranga byihuse. Hanyuma niba ushaka kugira icyo ufasha mama wawe ukajya umufasha bitakugoye, utabyuka icyo gicuku. Urumva sinaryamaga nyine icyo no muri kamere yanjye nge iyo niyemeje ikintu nkunda gukora cyane, nkumva icyo nshaka gukora nakigeraho. Mbese muri make n'ibyo ngibyo nabikoraga mbishyizeho imbaraga. Mama akajya bireba akabona ndi umwana akabimbuza, ariko nyine nkumva ari ukubimbuza nk'umubyeyi, ariko nawe nyine ariko nta kundi yagira. Hanyuma abo bakobwa bari abakobwa babiri, noneho barambwira bati rero uzaze dutangire tukwereke, ubu ngubu tugiye kujya tukujyana. Hanyuma ntabwo uzajya ubwira mama wawe aho wagiye, wowe uzatangira igihe uzatangira kubona amafaranga azajya ubona nyine wabonye kashi, uzajya umubwira ko wagiye gushaka akazi. Hanyuma banjyana bakanambwira n'ibyo mbeshya ngeze mu rugo. Ubwo nyine uko babimbwiye akaba ariko mbibeshya, ariko nyine nk'umubyeyi akabona ko hari ukuntu nahindutse, mbese nyine akayoberwa ibyo ndimo, kuko urumva n'umuntu utaranamenyereye kubeshya, burya niyo ubeshye n'umuntu aranabimenya. Akibaza ati si uyu mwana wanjye bagiye, twagendaga mu gitondo, uti mwaga mugiye? Twaragendaga bakanjyana ahantu tukirirwana n'abahungu bakirirwa banywa. Njyewe sinari nzi kunywa inzoga, nakuze ntanywa inzoga, bakangurira fanta na brochette, nari n'umwana rumva, ariko nyine ubwo byari ukunyigisha linye. Muri make n'abatindije linye nari ngiye kujyamo, nari ngiye kwiga umwuga w'uburaya. Yesu ashimwe. Haleluya. Nimvuga ngo haleluya muyikirize, kuko Imana yarahandindiye. Banjyanye 2 3 muri linye, ubwa kane bari bambwiye ngo ubu rero nugaruka, ubu wabonye ko twese tuba dufite abantu bacu kandi twese baduha amafaranga, ntugire ngo nakandi kazi tuba tugiye gushaka. Ti nugaruka nawe tuzaba twarakuboneye icyana cyawe, niko bavugaga. Tuzaba twarakuboneye icyana cyawe, ubwo rero uzitegure ko ubwo kizajya kiguha amafaranga. Hanyuma kandi ibyo byawe byo kunywa fanta ntabwo ukiri mu rusengero, ubu ngubu urimo urashaka ubuzima, ugomba kuzaza ubu ngubu nta muntu urisha brochette soda,
ugomba kuzaza waramenye kunywa gahiye. Ni sawa, ati sawa, ati kandi wa mwana ujye wumva, ndumva. Ati kandi uziyeshe ubwire mama, ntabyo mvuga. Ati mama wawe wowe azishima nabona utangiye kujya umuha kaje. Imana yacu ishimwe. Hanyuma ndagenda nyine uko bambwiye ngo mbwire mama, uko natahaga babaga bambwiye uko ndi bubwire mama. Hanyuma noneho Imana ingirira neza. Sinzi hari igihe njya mbwira abantu nkavuga ni mbona Imana inkunda urukundo rurutahari rw'abandi, kuko byarashobokaga ko muri ubwo butamenya bwanjye, muri uwo muruho wanjye, ibyo ari byo byose Satani yashaka yari kuba yanankoresheje n'icyo ashaka, ariko Imana irahandindira. Mu mpera Imana icyubahiro. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Hanyuma mu gihe mfite indi randevu yo kuba banshakiye icyana cyanjye kizajya kimpa amafaranga, nta nubwo bari bambwiye ngo azajya yampa byagenze gute. Nyuma yawe nyine nibwo naje kubisobanukirwa, ariko muri ako gahe nibwo numvise muri njyewe haje mu ndi muriro, numva nshatse kujya gusenga. Ntago nari ngisenga nabibabwiye, numvaga narebaga n'ibintu by'Imana nkumva binteye umujinya, nkabona rwose nta by'Imana, kubera ibintu nabonaga byinshi bigiye bitandukanye, ndetse na byinshi birushije n'ibyanjye kuba bibi. Murabizi ibintu twaciyemo muri iki gihugu bigiye bitandukanye, ariko Imana yo mu ijuru iramfasha, inumva nshatse kujya gusenga. Ntabwo navuga ngo ni umuntu wambwiye ngo tujye gusenga, numvise binjemo gusa, hanyuma ndangije numva ngiye gusenga. Ngiye gusenga icyo gihe nta nubwo hari ku cyumweru, ahubwo hari icyumba cy'amasengesho. Hanyuma noneho muri icyo cyumba cy'amasengesho ndabyibuka umuvugabutumwa nagiye batangiye, ariko umuvugabutumwa avuga ijambo, rya jambo rivuga ngo umugani w'urukungu mu masaka. Ati bireke bikurane, atariko igihe kimwe amasaka azashyirwa mu bigega nuko urukungu rutwikwe. Ati bene data muri hano, ati harimo abagaragara nk'amasaka, ati kandi ari urukungu. Ati abantu bararirimba, abantu bakaba bameze nk'aho ari abakirisitu, kandi bari mu byangwa n'amaso y'Uwiteka, imitima yabo iri kure y'Imana, atari ku gihe kizagera ati amasaka ashyirwe mu bigega, ati nuko urukungu rukutwitwe. Umuvugabutumwa arigisha noneho neza ingero arimo gutanga, mbese nyine nkumva ninjye, ingero atanze zose nkumva ninjye. Noneho ntekereza ndi muri icyo cyumba cy'amasengesho, nibwo umwuka w'Imana yansanze, numva ngize ishusho y'inzira nari ndimo n'uburyo nari ngiye kuba indaya. Ndashima Yesu cyane, kuko uwo munsi muri icyo cyumba cy'amasengesho nibwo nahagurutse nsaba Imana imbabazi, hanyuma baransengera, nemera kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Imana ibindokoye kuba indaya, ibindokoye kuba icyomanzi. Mu by'ukuri iyo nza kuba nari mfite ikigare kinyigisha no kunywa itabi, ubundi njye ku bwanjye numvaga nanywa itabi nkaba umurakare, kubera ko muri kamere yacu iwacu dukunda guseka, niko tumeze, turaseka. Ariko nkavuga neza ubundi umva nseka ibiki, mbese nkumva nta n'icyatuma nseka. Nkavuga ariko njya numva abantu bavuga ngo iyo umuntu anyoye agatabi mbese nyine kamugira ukuntu, nkumva mbese mbuze naho nakura itabi, kuko nta kigare nari mfite. Nyine nkumva mbabajwe n'ukuntu ntari kubona basi n'umuntu umpa agatabi kugira ngo mbe umurakare. Ariko uwo munsi Yesu arangenderera, anyereka ko nari mu nzira y'umwijima, nuko numva umutwaro wanjye arawuruhuye, numva kagahinda arakanduhuye, numva wa mubabaro w'uko nta mubyeyi ngufite arawuruhuye, numva umwuka wera anyeretse ko nibura njyewe mfite mama, numva anyeretse ko mfite abavandimwe, numva umuruhu wanjye arawuruhuye, ahubwo numva ndi umuntu wo kugirira imbabazi abandi. Imana ihita impumuriri muri icyo cyumba cy'amasengesho, numva nongeye kuzuka, numva mpindutse undi wundi, numva Yesu hari icyo ankozeho. Imana yacu ishimwe.
haleluya, haleluya. Ayiwe, iyo Yesu ataza kunyiza ku gahinda ubu ntabwo mba ndi umugore wa cidikoni. Haleluya, ubu ntabwo mba ndi mama w'abana 6 bamwe bari hariya. Imana yacu ishimwe, ubu mba naranduye sida. Haleluya, haleluya. Ubu yenda mba naranduye imitezo, mbese sinzi uko mba meze kuko murumva ni ibintu nari ndimo ntanazi, bari kungira uko bashaka. Ariko Yesu araza wa muruho wose numva arawutuye. Haleluya, haleluya. Imfubyi ziri hano mukomere, ni mukomere. Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Nagira ngo mbabwire uwo mwami uruhura, akaruhura agahinda ko mu mutima, akaruhura n'ak'umubiri. Yesu ashimwe cyane. Uwo mwami uruhura akagutura imitwaro y'ibyo mu mutima, imitwaro y'ibyaha, akagira aho kuvana, akagira n'aho kugera, ndetse akakuruhura n'imitwaro y'iby'umubiri, akagendana nawe, akavuga ati iyo mitwaro ni ukuri, turi kumwe kugira ngo tugendane. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Abajene bari hano bumvireho. Yesu ashimwe. Haleluya. Abajene bari hano mwumvireho. Yesu ashimwe cyane. Yesu abasha kuruhura. Nukuri muri Yesu haboneka amahoro. Kuva icyo gihe nukuri umutwaro narawutuye. Ntago nongeye kumva imbaraga z'ubupfubyi, sinongeye kumva imbaraga z'ibintu byose nagiye mbona. Ntago nongeye kubyumva kubera ko numvise ko ndi kumwe n'umuntu ukomeye kandi umuntu ufite imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nagira ngo nshime Imana kubera yuko bwa buhanuzi papa yajyaga atubwira ati bana banjye muziga keretse amashuri atariho. Ni ukuri kandi atariho, uwo wabivugaga atariho, ariko Yesu kuko yari ariho ibyo ngibyo yarabishohoje. Imana yacu nishimwe. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Twagiye duca mu nzira zigoye nkuko n'abandi bose bazicamo. Vuga ngo nkuko abandi bose babicamo, kuko buriya hari ubwo Satani ashaka kudutwaza igitugu, agashaka kukwereka ko agahinda ugendana n'akawe gusa, ariko hari n'abandi bose bagira bate babicamo. Hari n'abari inyuma yawe ariko bagakomeza bagatambuka. Mvugira ngo amen. Yesu ashimwe. Uwo wabivugaga nubwo atarariho, ariko Imana yarabikoze. Ubu narize, ndi public health expert, ndi expert muri public health mu buzima rusange. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Kandi Imana irabikora, ikagenda igira ibikora, ikagira ibyirema, ikagira ibihirema kugira ngo bituremere amashimwe kuri buri ntambwe iyo ari yo yose. Mumvugire ngo amen. Nagira ngo nkubwire mwene data, ako gahinda ugendana hari ubwo Imana ibiri kukubakiramo amashimwe yo kugira ngo uzayishime mu gihe kiri imbere. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ako gahinda ugendana Imana ibasha kugatranslatingamo amashimwe iyo ugahagazemo neza. Mvugira ngo amen. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ari uko twari dufite amafaranga menshi, murabyumva, ntayo. Ntabwo ari uko twari dufite abantu bakomeye, oya nabo, ariko Imana yarabikoze. Kandi ntabwo nize njyenyine, n'abandi bana Imana yabahaye umugisha wo kubaho ndetse ibaha n'umugisha wo kwiga. Ni ukuri dufite amashimwe kubwo buhanuzi bwo kwiga bwadusohoyeho. Munzamurira Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko nagira ngo mbabwire ngo uko kwiga, uko kuba expert mu bintu runaka, ntabwo aricyo nirata, kubera ko hari ababifite ariko bagifite ako gahinda bagendana. Hariho bafite za doctora mu bintu bitandukanye, ariko bagendana uwo mutwaro babuze aho bakwegeka. Nagira ngo iri joro ritubere iryo kwegeka agahinda kose tugendana, hanyuma twinjire mu mugisha. Mvugire ngo amen. Nagira ngo iri joro ritubere iryo kwinjira mu mugisha, kugenda uri umugisha, ukagendana umugisha, ukagenda uri umugisha. Haleluya,
Yesu ashimwe cyane. Ibyo ngibyo icyatuma biba nuko wamenya ko hari umwami uruhura. Haleluya. Uwo ngo waduhaye invitation akavuga ati yemwe barushye n'abaremerewe, yewe wowe buri rwego urwo ari rwo rwose waba uriho, waba uri umwana, waba uri umusore, waba uri inkumi, waba uri umugabo, waba uri umugore, waba uri umukecuru, uti yewe wowe ntawe nsigaje inyuma, wowe urushye we, ngwino nakuruhura. Uwo ngo warambuye amaboko kugira ngo twese tugwe mu gituza cye twumve iryo humure, kugira ngo amen. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo twifashishe iriya nkuru ya Yabesi mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma, igice cya 4 umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Ntago ndi bubatindire cyane, ariko nagira ngo muri uko kwegeka gahinda twinjira mu mugisha, twibuke inkuru ya Yabesi. Yabesi ngo yavutse, iryo zina ngo bari mwise kubera ko nyina ngo yamutwitanye umubabaro, ngo hanyuma mubyarira mu gahinda, ngo arangize ngo amwita Yabesi. Nagira ngo muri iri joro tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga, tunetralize za karande twonse mu mashereka zidutera agahinda tugendana, izo za karande z'ibintu twabwiwe n'ababyeyi tukiri mu nda, ibyo situasiyo arizo zose twavutsemo, uburyo bwarimo bwose twavutse tutabeshyanye. Buri wese yagira agahinda agendana, yagira ikimwibutsa akumva umutima urakomeretse. Hari uburyo twavutse, aho twavukiye. Nigeze ngira igikomere, numva ngendana agahinda ko ndi umunyaruhengeri. Imana ishimwe. Impamvu mbivuga nuko Yesu yanyijije. Haleluya. Ako gahinda Yesu yarakanyijije, ariko ntimugire ngo byamfashe igihe kuvukira mu ruhengeri, nkitwa umunyaruhengeri, nkumva ko gahinda we nabuze aho mwegeka. Abanyaruhengeri kuko nanjye ndi umunyaruhengeri, nkumva nabuze aho mbyegeka. Ariko Imana ishimwe, Yesu yagiye kuruhura, ntabwo areba aho twavukiye. Haleluya, haleluya. Iyo Yesu agiye kuturuhura, aturuhura uko twemeye kumusanga, nta kindi arebaho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yesu ashimwe. Mumvugire ngo amen. Nuko ngo Yabesi ngo nawe yatwitiwe mu gahinda, abyarirwa mu gahinda. Nuko ngo mama wamwita Yabesi, ariko amaze kumenya, mbwirira mugenzi wawe ngo amaze kumenya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo amaze kumenya Imana. Yesu ashimwe. Ngo amaze kumenya iki? Amaze kumenya Imana, amenye ko Imana ibasha kumukura ku gahinda, igahindura ayo mateka y'uko yatwiswe n'uko yabyawe. Haravuga ati mbonye ahantu, mbonye rinye. Haleluya. Ati mbonye rinye nyarinye. Hanyuma ngo yegura karago, ngo asenga Imana, ngo asenga Imana, ngo arayitakambira, ariko yari amaze kumenya iki? Imana. Amenya ko Imana ifite ubushobozi bwo guhindura amateka ye, igahindura ibyo ngibyo yose mu mashereka, agahindura ayo mateka y'uko bamutwise n'uko bamubyaye. Aravuga ati no, ntabwo nkwiriye kuba gahinda. Vuga uti ntabwo nkwiriye kuba gahinda. Haleluya. Buriya nubwo tutari ba Yabesi, ariko harimo abagenda bakumva ni nka ba Yabesi. Iteka ryose ukagenda ukavuga utari ko Mana, icyago cyose kije ni njyewe, icyo ngerageje cyose dore uko bigenda, dore Mana, dore navutse bimeze gutya, dore hari za dore nyinshi ziri mu kanwa kacu. Ariko bene data, hari Yesu uruhura. Haleluya. Hari Yesu ufite ubushobozi bwo guhindura amateka yacu, akayahindura ibyara agahinda bikavamo amashimwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Nuko ngo amaze kumenya Imana, ngo arayitakambira, asenga isengesho
ngira ngo tuze gusengeramo muri uyu mugoroba. Yesu ashimwe cyane. Asenga isengesho aravuga ati Imana, asaba Imana ibintu bine. Bingahe? Arayisaba ati Imana, icyama ukama umugisha rwose. Mvugira ngo umugisha, aturi uwo mugisha, umugisha. Ati icyama ukama umugisha rwose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ati icyama ukama umugisha rwose. Uyu mugisha ya Yesu yasabaga ntabwo ari uko yashakaga kuba miliyarderi, ntabwo ari uko yashaka gutunga amazu n'amazu, cyangwa se amamodoka n'amamodoka, cyangwa se ngo igihugu cyose bakita icye. Ntabwo ari cyo yashakaga. Yesu ashimwe. Ndagira ngo uyu munsi dusabe Imana kugira ngo iduhe umugisha. Muri uyu mugoroba turimo dusaza 2021, dusabe Imana iduhe umugisha rwose. Umugisha wo kuba mu bushake bwayo. Haleluya. Umugisha wo kugendana nayo, umugisha wo kuba mu byishaka. Yesu ashimwe. Imana yabwiye Aburahamu ati va muri kiriya gihugu ujye mu gihugu cye nzakwereka, nzaguhindura umugisha, nzakugira umugisha, n'urubyaro ruzagukomokaho ngo ruzaba iki? Ruzagira umugisha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo dusabe Imana kugira ngo iduhe umugisha rwose. Umugisha wo kugendana nayo, umugisha wo kubaho ishaka, umugisha wo kuba mu byishaka, tukayihesha icyubahiro, kuko uwo mugisha ni wowe w'igiciro. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo ibindi byose muzagira gute? Muzabyongererwa. Haleluya. Ati cyama ukama umugisha rwose. Mwibaze wa muntu wavutse ari gahinda, wa muntu bise gahinda, akavuga ati cyama ukama umugisha rwose. Ubundi hari igihe abantu bajya bavuga ngo abantu kumva wenda ngo uriya muntu yanteye umwaka, ariko Imana idufashe kugira ngo tube ba nyiramugisha na ba mukamugisha, tube abanyamugisha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndatekereza ntawe utabyifuza. Yesu ashimwe. Ariko uko kuba umugisha ndetse no kubona umugisha biterwa n'uko waba wemereye Imana kugira ngo uwo mugisha ukugereho. Mvugira ngo amen. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi tugiye kwagura imitima yacu. Muri iri joro tugiye kwagura imitima yacu, twagura amaboko yacu, imibiri yacu tuyirambure, tuvuge ngo Mana turabyemeye, icyama ukama umugisha rwose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yosefu yabaye umugisha ku bwoko bwabo. Ntabwo ari uko yari umutunzi, ntabwo ari uko yari umukire cyane, ntabwo ari uko yari umuntu w'umuhatari ku bundi buryo bukomeye, ariko nuko yagendanaga n'Imana, akayumvira, agakora ibyo kuyubaha. Yesu ashimwe. Haleluya. Ya Mana itarobanura ku butoni, ngo burya ngo ku isi yose, ngo ku isi yose ngo abantu bagira gute? Abayubaha igira gute? Irabemera. Mumvukire ngo amen. Haleluya. Ngo abayubaha bose igira ite? Kandi kabaho umugisha. Arayisaba rero aravuga ati icyama ukama umugisha rwose. Icya kabiri aravuga ngo icyama ukagura imbago zanjye. Yesu ashimwe. Iri joro tugiye gusaba Imana kugira ngo twagurire imbago. Ati cyama ukagura imbago zanjye, ngo kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye. Icyo ni cya gatatu yayisabye. Ati kandi ukandinda ibyago ntibimbabaze, ngo nuko ngo Imana imuha ibyo yasabye. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Uwo yari gahinda, ariko amaze kumenya Imana, amaze kumenya ko hari Imana iruhura igakuraho agahinda, amenya ko ibasha gukuraho agahinda igashyiraho umugisha. Haleluya. Yesu ashimwe. Wa wundi abantu bashaka kujya bareba bakiruka, ariko burya ngo yari umunyamugisha. Yesu ashimwe. Vuga ngo ndi umunyamugisha. Vuga ngo ndi umunyamugisha. Haleluya. Haleluya. Ibyo ngibyo Imana ijya ibitanga. Ndabyibuka nkigendera kuri moto, hari umumotari wajyaga ntwara, hanyuma akajya ambwira ati basi mabuja, nuko wenda uyu munsi udashaka ko ngutwara,
basi wicareho gusa ubundi nigendere. Haleluya, haleluya. Ati iyo wagiye kuri moto yanjye, ati uwo munsi ndara nasetse. Haleluya. Ibyo ndashaka ko Imana ibidukorera twese, kuko ubwo nyine Imana yangize umunyamugisha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ati basi nushaka ushyireho wicareho gusa ubundi ngewe nigendere, ugende uko ushaka. Yesu ashimwe. Ubu ngubu ajya ambwira ati mabuja, ati kwa kugutwara, ati ungutwara ukambwira ngo kandi Imana izaguha imodoka, ati none ujye uze ngutware mu modoka, ati kubera ko Imana yarayimpaye. Muvugire ngo amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ibasha gufata ibyari bidafite agaciro ikabigira iby'umumaro kubw'icyubahiro cyayo. Yabesi yasenze isengesho rikomeye, ati Imana icyamukampa umugisha rwose, ngo kandi ukanyagurira imbago. Nagira ngo muri iri joro dusenge dusaba Imana kugira ngo itwagurire imbago, idukurireho inzitiri izo arizo zose zitubuza kwakira iby'Imana yatugeneye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo rega ibyo nibwira kubagirira ni byiza si bibi. Muri iri joro tugiye gusenga dusaba Imana ngo dukurireho izo mbago, itwagurire imbago, ibitubereye nk'inzitiro, ibyaha bitubera nk'uruzitiro, bigatuma tutagira n'usabane n'Imana, kugira ngo tugendane uwo mugisha, tuwo mugisha, tuba abanyamugisha. Ibyo ngibyo Imana ibikureho mu izina rya Yesu. Ibyatubereye inzitiro bikatubera agahinda tugendana, ubupfubyi bikatubera agahinda, ubushomeri bukatubera agahinda. Reka ibyo byose tubitranslatingemo amashimwe, twibuke ko muri ako gahinda hari ukurinda kw'Imana, hari ugukomera kw'Imana. Nubwo wabaye imfubyi ariko hari ibyo Imana yakoze, wabirondora ngo uhaye umwanya wavuga ngo Imana yakoze ibi n'ibi. Nubwo uri umushomeri ariko Imana yaragutunze. Haleluya. Nubwo wabaye umupfakazi ariko Imana hari ibyo yakugiriye warondora. Reka muri iri joro tubwire Satani ngo aka gahinda kari kambereye nk'imbago yo kwakira ubwiza bw'Imana, aka gahinda ndakanze kubera ko nzi ko Imana iruhura igahindura amateka. Reka tukureho ibitubereye nka bariyeri byose, bariyeri zo kutizera, bariyeri zo kwangana, bariyeri zo kutababarira, bariyeri zo kwihenura ku murimo w'Imana, ukavuga uti sinzagaruka. Kwanza bambwiye gutya ejo pasiteri naramubwiye nti uzi ko ibintu byose ubutumwa nari kuvuga ni bwose waburangije. Yabivuzeho sinshaka kubitindaho cyane. Imana idufashe iturinde kwivumbura ku murimo, kuko mu murimo ariho tuzabonera iki? Umugisha. Imana yacu ishimwe. Imana itwagurira imbago, Imana idukurireho agahinda. Hari abatewe akadobo bakumva nkaho kugira ngo basenge Imana bashakire urukweto rwabo, agashaka uburozi bwo gushaka uwamuteye akadobo. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Hari imbago Satani ashinze zitumye tutisanzura, ukumva ntushaka kugaruka muri korari, ukumva ntushaka kuridinga ngo byemere, ukabona nta muntu ugishaka gufasha kandi mu by'ukuri mwarakundaga gufasha. Ukabona hari ibintu Satani yateye bimeze nk'imbago mu ngo zacu. Imana itwagurira imbago ibituma tutisanzura mu ngo zacu. Imana itwagurira imbago mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yabesi arasaba ati kandi ukuboko kwawe kubane nanjye, ibyo nerekejeho amaboko byose ujye ubiha umugisha Mana. Ibya uwari gahinda, mu yandi magambo bashoboraga no kumwita muteramwaku, ariko arasaba ati Mana mfasha kugira ngo ukuboko kwawe kugendane nanjye. Yesu ashimwe cyane. Dusaba Imana muri iri joro dusoje umwaka wa 2021. Hari byinshi twatambutsemo, hari ibishobora kuba byarakubujije confidence mu murimo w'Imana, ariko uyu munsi ubwire Yesu ngo kukuruhura, fasha kugira ngo ukuboko kwawe kugendane nanjye, kugira ngo ibyo nerekejeho amaboko byose bigende neza, mu kazi nkora bigende neza. Haleluya. Mu rugo rwanjye bigende neza, mu ishuri bigende neza. Haleluya. Imana itwagurira imbago, ukuboko kwayo kugendane natwe. Imana yacu ishimwe. Kandi aravuga ngo uturinde ibyago, ndinde ibyago,
ati Imana undinde ibyago. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ahangaha nagira ngo mvuge gatoya, ntabwo kuruhuka bivuga ko tutazahura n'ibigeragezo, ariko iyo uri kumwe na Yesu yarakuruhuye byiza, bya bindi byuzuye, niyo uri mu bigeragezo uravuga uti Mwami nzi yuko turi kumwe kandi turimo tugendana. Haleluya. Nuko waba uri kose ukavuga uti Imana afite gushima, icyago icyo ari cyo cyose cyaza ukagitranslatingamo amashimwe. Iryo jambo ryo gutranslatinga turifata nk'ikinyarwanda, nukuvuga mbese uryumve nk'ikinyarwanda, cya kindi cyakakwiriye kukubera nk'umwijima hanyuma ukagihinduramo umucyo cyangwa se amashimwe. Nuko Satani agaseba akavuga ati nubwo bimeze gutya, nubwo wampinduye umupfakazi, ariko abana banjye babonye sponsorship bariga. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Nubwo nabaye impunzi, ariko Imana yampaye akazi, dufite aho kuba. Yesu ashimwe. Haleluya, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Hari byinshi byo gushima, nubwo Satani yashaka kutwereka ko dutsikamiwe, ariko Imana yacu niyo kwizerwa, kandi n'ukuri no kubikora izabikora. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mu butumwa bwiza nanone uko bwanditswe na Mariko igice cya 5, tubona wa mugore wari umaze imyaka 12, hanyuma ngo yumvise Yesu. Mbese ipfundo rya byose ni ukumenya ko Yesu ibyo ngibyo abishoboye kandi ukabyizera. Haleluya, kubimenya kandi ukabyizera. Ngo nuko yumvise Yesu, arangije ngo nawe ahita avuga ati ye ukuntu bamazeho ibyanjye byose. Bibiliya iratubwira ukuntu ngabavuzi ngo bari baramumazeho ibye byose, niko Bibiliya itubwira ngo bari baramumazeho ibyo byose. Hari abantu benshi Satani amazeho ibyabo byose kubwo kwirukanka no gushaka kwirwanirira, no gushaka kwicira inzira, no gushaka kuvuga ngo ngomba gukora uko nshoboye kose. Ibi ngibi tugomba gukora uko dushoboye kose, ariko turi mu nzira y'Imana. Mumvugire ngo amen. Haleluya. Muri Yesu biremera, nukuri muri Yesu biremera. Nubwo ngewe ntagiye gushaka icyana ngo kijye kimpa amafaranga yenda twasambaniye, ariko muri Yesu biremera. Haleluya. Imana yarafashije, nukuri nagendanye na Yesu, ntabwo nabuze uko niga, mu rugo ntabwo twabuze uko tubaho. Muri Yesu biremera. Mumvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Muri Yesu biremera. Nukuri kugendana nawe ntabwo ari ukwikorera amaboko. Imana yabanye natwe. Haleluya, haleluya. Imana yabanye natwe, nubira cyabana natwe, igenda ducira inzira uko bwije nuko bukeye, tukabona gukomera kwayo. Haleluya, kuko twayizeye kandi tukaba tuzi ko ibishoboye. Vugira ngo amen. Haleluya. Tugiye gusenga Imana muri uyu mugoroba. Ibyo Satani yaba yarakumazeho ibyawe, akakumaraho ibyawe, arega ashobora kukumaraho ibyawe utagiye mu bavuzi cyangwa se mu bapfumu, ariko akakumaraho ibyawe akubuza umugisha. Iyo mukora nimwe buri wese aba yikorera. Uko ukora icyiza uba wikorera, uko ukora umurimo w'Imana uba wikorera, n'umugisha uba wiremera. Vugira ngo amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bitari ibyo ntago mwamwicaye hano, kubera ko nta numwe muri mwese, ntago Pasiteri Stephen cyangwa se Archdeacon, nta numwe bari buha amafaranga. Siko bimeze se? Buri wese arimo arikorera. Haleluya. Reka muri uyu mugoroba twongere tugire ibyo turema ku buzima bwacu. Reka twongere tugire ibyo turema ku buzima bwacu. Ndashaka guhamagara Martin kugira ngo azafashe gusenga. Yesu ashimwe. Aze afashe gusenga, asengera muri iri sengesho rya Yabesi. Asaba Imana kugira ngo iduhe umugisha rwose. Asaba Imana kugira ngo itwagurire imbago, idukize ibyago, kandi ukuboko kwayo kugendane natwe. Ukuboko kwayo kugendane natwe, kugendane nanjye, ubigire ibyawe. Ataraza nagira ngo buri wese haguruke agira uko yitabariza Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Umugore
ngo yari amaze imyaka 12 ngo baramumazeho utwe. Ushobora kuba nawe wumva warabuze ukugira, ugenda utera Imana umugongo uko bwije nuko bukeye, cyangwa se ukaba wari ugezeho wumva bigoye ukavuga uti Imana ni deadline nguhaye. Ariko uyu munsi ndashije kukubwira Yesu uruhura, kandi Yesu ushobora, Yesu ubasha gukiza, Yesu ubasha gutabara, agakiza iby'umubiri, agakiza n'iby'umutima. Uwo Yesu abasha kuduha ubugingo ndetse akaduha n'iby'umubiri nabyo. Yesu ngo ushoboye abasha no kuguha akazi mu gihe gikwiriye, akagukura mu bushomeri. Uwo Yesu ushoboye abasha guha abana bawe minervare. Uwo Yesu ushoboye abasha kuguha ibyo ukeneye byose. Uwo Yesu ushoboye abasha kuguha urugo rwiza. Uwo Yesu ushoboye abasha kuguha amanota meza mu ishuri. Uwo Yesu ushoboye abasha kuduha ibyo twifuza hano tukiri muri iyi si, tukanezererwa, tukagira ubuzima bwiza. Haleluya. Buri wese agiye kwitabariza Imana. Yabesi ngo yasenze Imana, arayitakambira, arayibwira ati Imana, namenye ko ari wowe n'inyenyayo, nzi ko ushoboye byose. Ufite agahinda waba ugendana, ufite umutwaro waba wikoreye, ufite icyaba cyarakuremereye ukumva kirakunaniye kukireka. Hari abantu bagira hari abantu abakora icyaha akakiyana kongera akakiyana akabona biramunaniye. Ariko iri joro ndagira ngo ibyo ngibyo tubishyireho iherezo. Yesu ashimwe cyane. Iyo Mana itanga imbaraga zo kureka ibyaha tukabinesha. Yesu ashimwe. Haleluya. Iyo Mana ibasha kugira ibyo yakemura mu ngo zacu, ibasha kugira ibyo yakemura ku bana bacu, ibasha kuba yatugira umugisha, tukaba umugisha ku gihugu, tukaba umugisha ku isi yose, tukaba umugisha kuri twebwe ubwacu ndetse no ku bacu aho bari hose. Imana yacu ishimwe. Buri wese yitabariza Imana, buri wese agiye gusenga uko yumva agahinda agendana kamubabaje. Hanyuma dusenge twinginga Imana kugira ngo tuyibwire ngo turakwemereye. Niba ari icyaha waba ufite, ufata akanya wature, ubwire Imana ikubabarire. Iyo Mana irababarira ngo nubwo ibyaha bya bitukura tukutuku ngo ibasha kubihindura umweru, ngo bigasa n'ubwoya bw'intama bwera. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iyo Mana ibabarire uyu munsi ibasha kukubabarira. Nagira ngo twinjire muri ako kanya ko gusenga, buri wese yitabariza, yisengera Imana. Hanyuma Martin araza gusenga iryo sengesho adufasha. Hanyuma nyuma yaho turaza gusubiza umuyobozi wa gahunda umwanya. Imana iduhane umugisha.